matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Bahaye ikaze mwe mukuri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bibiza karere ka Gisagara kuri wa gatanu tariki ya gatatu Gicurasi 2019 mu karere ka Gisagara habaye ikorwa byo gukangurira abanyeshuri kwiga amasomo y'ubumenyingiro ndetse no kwigisha iki gikorwa cyitabiriwe na Dr. Isaac Munyakazi umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'uburezi akaba n'imboni ya karere ka Gisagara ibikorwa kandi byabereye mu nama y'uburezi yaguye ndetse habaho no gusura ibigo by'amashuri ngo abanyeshuri bahabwe ubutumwa bwabo byose byaranze iyo tugarukaho muri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bibiza akarere ka Gisagara nyine ndi uburezi kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro mu rwego rwo gukomeza guteza imbere uburezi gahunda zinyuranye zigenda zishyirwaho ngo uburezi bufite ireme bugere ku banyarwanda mu karere ka Gisagara Kuri wa gatanu habaye inama y'uburezi yaguye igamije kurebera hamwe uko uburezi buhagaze mu karere ka Gisagara. Inama kandi yanahujwe n'ubukangurambaga bugamije gushishikariza abanyeshuri kwiga amasomo y'ubumenyingiro ndetse no kwigisha byo soko y'ubumenyi. Ibiro mwabwiwe ko musafi ya byose birareba abari ku isafi abataraje mu kazi. Nyuma y'inama Dr. Isaac Munyakazi imboni y'akarere ka Gisagara umunyamabanga wa Minisiteri y'uburezi yasuye TTC Save agarara abanyeshuri biga mu bigo binyuranye bya Save mu mwaka wa gatatu ngo bakangurirwe kuzatora amashuri y'ubumenyingiro TVET ndetse no kwigisha Dr. Isaac Munyakazi yavuze ko abanyeshuri bari mu mwaka wa gatatu bahawe amahirwe y'amahitamo rango turangije igikorwa cyo kuganiriza abanyeshuri biga mu myaka ya gatatu igikorwa kiri gukorwa mu bigo bitandukanye byose bifite abana bazakora ibizamini aho turi kubaha amahirwe atarigeze abaho amahirwe yo kubagira inama y'amahitamo ibyo twita career guidance aho amahitamo agomba kuba ashingiye ku cyerekezo cy'igihugu aho uyu munsi dushishikariza abana kwiga amasomo ashingiye kuri STEM mboni science technology engineering na math kugira ngo tuzagire abahanga bafasha kubaka iki gihugu ariko by'umwihariko akaba n'amasomo y'ubumenyi ngiro ibyo twita TVET hejuru yaho rero twanavuze ko ibyo byose bishingiye kuri mwarimu ushoboye wateguwe neza ari na udutegurira abo ba engineers abo udutegurira abo ba scientists nabandi ariyo mpamvu usanga mu mahitamo mbere wasangaga badaha agaciro cyane guhitamo umwuga w'uburezi ariko abana tumaze kubereka amahirwe ari mu mahitamo y'uburezi n'iby'igihugu cyiyemeje gushyiramo kugira ngo tugire umurezi ushoboye byaje kugaragara ko abana rwose benshi ari abana b'abahanga wumva bifuza kuba bazahitamo kuba abarezi ubwo rero ari n'amahirwe twaba dufite ko twagira abana babyiga babishoboye kandi babyihitiyemo twe nk'igihugu tugakomeza kubaherekeza kugira ngo tubaganishe aho twifuza abize uburezi babikunze bavuga ko nta cyiza nko kurera kuko abarezi aribo baremo ubumenyi mu bana rero nange nese mu kwiga uburezi kuko numvaga ko nta mpinduka nifuza kubona
kana sante mo kugira ngo umuntu umugire icyashaka bacyo akenshi abarimo ni baho bitera abanyeshuri bigisha kuko nakuze mbona mwarimu icyo yumva nzigana mwarimu aho nizi yose a primaire secondaire numvaga mwarimu wanjye ngomba kuba umukurikira nangira nkumva kugira ngo nzashyiremo abantu ibyo nifuza mba rero ko uko igihugu kibyifuza ariko nziga uburezi kugira nanjye ngire icyo mbagezaho nubwo abantu benshi baciye intege n'abantu tugenda bambwira ko amanota bagize ntakwemera kwiga ati sukoze inyama abana b'abaswa ariko ko numvaga ko hari kwati ya matima gana nasomye mvuga ngo be the change that we want to see in the world. Abanyeshuri bari gusoza icyiciro rusange mu mashuri ya Gisagara bishimiye ubukangurambaga ndetse ngo ku bwabo amahitamo n'ukwiga uburezi ngo nabo bazagira icyo basigirise. Ngiye ku bwanjye numva nzaba umwarimu kugira ngo nzabashe kwigisha nyine n'abandi banyeshuri. Amahitamo aba ari uwo mwana kuko umubyeyi nyine ntabwo agomba kugwitiramo. Ni wowe ugomba kwitiramo ubwawe ko ubuze icyo ukunze kandi uzagikorana ubushake. Ikintu cyanshimishije ni ukuntu badushishikarije kwiga nyine ibyo dushaka. atari byo turebeye ku bandi ari byo nyine twari dushaka mu bwenge bwacu ari byo twese dushaka guhitamo tukaba twishimiye cyane ku bw'ikiganiro twahawe na minisitiri wa Minidic kandi tukaba tunamwizeza ko tuziga ibintu nyine by'ubwarimu kugira ngo nyine natwe bazadukomokaho tuzagira icyo natwe tuzabashishikariza tuzabigisha nk'uko nyine bari kutwigisha nyine ashaka kuziga BCG kugira ngo nzateze imbere ubuhinzi n'ubworozi mu myaka iri imbere kandi nzabasha no kugira inama abo bose bashaka kugira ku cyo bifuza bateye intambwe nk'anjye. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Uburezi akaba n'imboni y'Akarere ka Gisagara yanagiranye inama n'abayobozi b'amashami mu Karere ka Gisagara n'abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge mu rwego rwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imihigo ya 2018-2019 mu Karere ka Gisagara. Iyi nama yarebeye hamwe umuhigo ku wundi aho ugeze ushyirwa mu bikorwa maze ifatirwamo ingamba zikomeye zigamije kwihutisha imihigo. Aho twasanze imihigo myinshi igeze ku kigero gishimishije ariko muri iyo nama nanone twafashe ingamba z'uko imihigo ikiri inyuma yose igomba kuzamuka dusaba ababishinzwe ko bakurikiranira hafi umunsi ku munsi kugira ngo hamenyekane impamvu hari imihigo imwe ikiri hasi kandi bigaragara ko nta bushobozi budasanzwe isaba kugira ngo ikorwe. Twiyemeje rero ko aho abo bireba mu byumweru bibiri tuzongera guhura batwereka ibyo twemeranyije bagiye gukora byose bishingiye mu kuzamura imihigo y'akarere. Ndabashimiye mwanya natwe mu kiganiro isonga mu kwezi imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza Akarere ka Gisagara. Ukeneye isobanuro rirambuye ku bibera mu Karere ka Gisagara wasura urubuga rwa interinete www.gisagara.gov.rw. Generalitewo Breze Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Itafari rihimeze kuriya rwose nyagasani ko Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe igipfa ariko magingo aya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe.